yarabyaye mu rugo rw'abandi. Kuvuga uti nkeneye ikiganiro ntabwo nakikwima ariko wabivuze. Ubonye umuntu afashe kamera no mu muhanda araje akamera iranagarisaho. Gusa nyine ntabwo twamukubise namusaba imbabazi ariko n'urugabo rw'urujeya. Kiracyari kumuhitana. Abakunzi b'ikiganiro ku meza turagira ngo tubabwire ko iki kiganiro noneho kirimo umutumirwa. Umutumirwa wacu nta wundi ni wa wundi Keza musanzwe mumenyereye. Keza umugore wa Yaka Mwana, ariko nawe afite byinshi cyane ashaka kutuganirizaho. Ngira ngo Keza ngo ubanze usuhuze abantu bari kuri zacu bose bose ubabwire n'impamvu y'iki kiganiro. Kamaze mbasuhuze cyane tugasuhuzanya. Kuri iyi nshuro noneho naje meze neza nta stress z'abagore mfite. Uyu ni umwanya nafashe kugira ngo aganirize abafana cyangwa se badukurikirana kuri zacu zose TV. Hari amakuru rero nagira ngo tuganireho bisa nk'aho wenda mutazi wenda mashyashya. Nagira ngo mbwire abafana banjye ko ubu nsigaye mbarizwa kuri zacu zose TV. Wendi mpamvu mbivuze gutyo nshobora kubamenyesha ko nahinduye manager, sinzi narekire manager wanjye. Nabonye manager undi, ufite aho wumva nyine nagira ngo mbarangire ahantu mwakura ibiganiro bya mbere bya Keza na Yaka, so ni kuri zacu zose TV. Ikindi nambwira ko hariho filime, dukina filime, hari filime igiye gusohoka, muzabonamo nanjye ngaragaramo, haca ibiganiro byiza. Niho hantu wenda nababwira nkajya munshakira mukambona n'ahandi hose muzajya mumbona, ariko by'umwihariko kuri zacu zose TV niyo cyane ndi gukoraho cyane muri iyi minsi. Ariko n'ahandi wampumbura wanshaka wambona, ariko njyewe n'umugabo wanjye cyangwa se ubuzima bwanjye guhera mu gitondo kugeza ryari ubuzima bwanjye Yaka ubikeneye wajya ubikurikira ahandi. Gusa nyine ubu nazanywe n'amahoro, humura ndabona uri kundebana. Ntabwo turi burwane abantu bajya bazanga ngo mujya mubakubita. Oya da, biterwa n'uko waje. Nk'ubu wicaye kure yanjye nta kibazo, se nagushyikira. Ariko uretse ko biterwa na muntu umuntu. Hari umugabo witwa Bikeresi, uwo mwana mukuru se mwana muzengereje. Yarapfuye. Oya, nta rukuntu umunyamakuru aza n'umunwa. Okay, niba ushaka kuganiriza Keza cyangwa Yaka, umuhamagara uvuga uti yaro uri mu rugo nze murebe. Tunakwitego nimba ari icyayi usanga igihe, ariko uraje n'ibikamera usanze n'umuntu yambaye isume agiye mu ndoshi yarabyaye mu rugo rw'abandi. Kuvuga uti nkeneye ikiganiro ntabwo nakikwima ariko wabivuze. Ubonye umuntu afashe ibikamera no mu muhanda araje akamera iranagarisaho. Gusa nyine ntabwo twamukubise namusaba imbabazi ariko n'urugabo rw'urujeya kiracyari kumuhitana. Narabibonye ariko humura ntabwo turwana nabyo, ntabwo ngira amahane pe. Ariko iyo umuntu anyendereje nanjye mbita ubumuntu nanjye mbita numva nyine nanjye mbabaye mbi. Gusa iyo tubana neza bidakunze nabwo kandi biba bikunze. Gusa icya mbere ni ukubuhumeka nanjye mpumeka, kandi icya mbere ni ukubana ndumva ntasubiramo ibira by'uriya mugore. Ndumva ntari muri mude kujya mu bagore cyane, ariko kamuvugaho gatoya kuko asigaye anjyamo muri iyi minsi. Yaravuzwe kandi biracyavuga. Asigaye anjyamo muri iyi minsi, ariko nyine abagore ahantu tubera babi turavuga cyane. Nima noneho asigaye agenda mbunza ngo ninjye watumye ngo Yaka atamufasha, kandi arambeshyera pe. Njye ntabwo ndavuga ko Yaka amufasha, ariko asigaye agenda abwira abantu bose ngo Keza ni muhi, ngo ni umugome, ngo yanze ko umugabo amfasha. Arambeshyera bafana banjye, ubwo ni nurubwa sindi umuntu umwe ku byo njye naba mubikugeza. Afashije umwana njye ntabwo byambabaza. Uriya mugore afite ahantu abacumbikiwe yakamufasha, ntabwo byambabaza kuko umwana atwite ararengana. Sibyo, ntabwo njye byanga, ariko kugenda nsebya nabwo si ubumuntu. Nabyo ni bibi birambabaza, ariko ntabwo nakuvuga ngo ngiye kongera gusera nawe mu kurwana nawe. Oya, ajya avuga ibyo ashaka bizajya abivuga, sizambuza kurya, sizambuza kunywa, ariko nta bindi bintu byinshi mumva ntabwo mvugaho. Keza, reka ngo maze wenda tukiri tujya mu bintu
byahise cyangwa se mu biganiro byagiye bitambuka mu kiganiro ku meza kuri zacyo zose TV. Reka njyewe nibande ku kiganiro ikintu cyo gutandukana na Vig Frank. Ese manager wawe Vig Frank na Frankie. Ok, ntabwo numva ko ari ngombwa kubivuga. Nta kibazo dufitanye, twatandukanye neza, ntabwo ari ukuvuga ngo nk'abandi bose nk'uko bagiye. Burya iyo utandukanye n'umuntu, kugenda umusebya ntabwo ari byiza. Niba hari n'utubazo mwagiranye mbere tutagenze neza, ibyo ni ibintu byarangiye. Njye rero ntabwo ndi nk'ababandi bagenda basabye umuntu ngo twapfuye iki, nta kintu twapfuye, ibyo twabanye neza, anyobora neza, aho tugeranye nyine. Habayeho impamvu runaka ituma dukora ikintu dutandukana. Amasezerano twe dufitanye yararangiye. Kandi ufitanye amasezerano n'umuntu, mufite uburenganzira bwo gutandukana cyangwa se mugakomeza. Wenda hari ukundi byagenze ku mpamvu zanjye nawe, ntibyakunze ko dukomezanya, ariko nta kintu twapfuye, nta kintu kibi yambwiye, nta kintu kibi namubwiye, mfite aho ari yuba ko nta kibazo ufitanye nawe. Ni uko gusa guhindura management nini bisanzwe n'umuhanzi ava kuri manager we agashaka undi bitewe n'impamvu yabo bitewe ne. Abantu bagiye bashobora kuba baraduhaye agafuzo ni ku gitiyo. Oya, nuko kataba gatubutse, ariko buri muntu wese afite impamvu ye yahinduye akajya ahantu. Ushaka gukora akazi ukabona kandi keza kurusha uko wakora. Ni ibisanzwe kuba wahindura manager, ni ibisanzwe kuba wahindura akazi, nta bindi bintu birenze. Gusa nyine ni amahoro aho ndi, nahuruze neza naho nari ndi, nabo sinari meze nabi. Gusa nuko mu buzima, ubuzima bugenda butujyana aho bushaka. Muri make ngo dutekereze, tuvuge ko channel Vig Frank yakoreragaho yitwa Rwanda Papalace ntabwo izongera kugaragaraho inkuru zawe. Kugaragaraho iga gutandukana n'umuntu ntabwo ari ukuvuga ko mushwanye, ntabwo nshwanye nawe. Kugaragaraho nagaragaraho pe, ahubwo aho bitandukanye inzoga ngaragaraho yabanje kwishyura, yabanje nyine kwishyura mbere bubi. Sibyo niko nabyita, ariko kuba nagaragara kuri channel yiwe ni ibisanzwe. We nzajya njyaho n'abafite role ashaka ko mukinira azajya azangine, noneho anyishyure. Ntabwo bitandukanye. Ni mwebwe n'imwe bishyura, ngira ngo bishyura umuntu uba manager. Ntabwo mvuze ngo ajye mu mufuka wanjye, ni we azavugana na manager, kuko ubu ngubu ntabwo ari njye tubyiringire. Ari umpamagaye gusa na boss wanjye na management, mukavugana mwakumvikana mwaza gukora ngataha. Nawe ankeneye ntabwo mvuze ko ntasubira kuri channel ye, nta kintu twapfuye. Aho bitandukanye ni uko azajya aca kuri manager wanjye, bakavugana bakumvikana, akajya kumukira nk'uko n'abandi bose bakira. Nta bindi bintu ntabwo yambuza kwakira, kandi ankeneye namufasha, kuko nanjye namushyira ku kintu. Urumva rero ntabwo gutandukana si ukuvuga ngo ni burundu, kuko ntacyo mushinza, nawe ntacyo nshinza. Tuzadukora nk'uko abandi bose dukora, nk'uko papa Savu bampamagara nkajya gukina, nk'uko najya gukina mu yindi filimi, niko naho nzajya kwakina. Ariko nyine yabanje gukora iki? Ariko ni Keza ni ukuvuga ngo wahinduye manager, asimbura Yaka. Mwana nawe ni mu nzira itandukanye. Kandi uvanga ibintu, umugabo aje mate ko turi muri gahunda z'ababosi. Niyo byose byahindukiye. Oya, ntabwo ari rimwe ngo Yaka we byatangiye mbere. We ni ibya mbere, ntabwo ari rimwe. Guhindura umugabo se erega ntabwo ari uguhindura, ntabwo uvuga ari uguhindura. Mbese ndahindura ariko nishimiye. Ni uko nanyuye. Umugabo iyo akunaniye ukora iki, cyangwa umugore yakunaniye? Uko ananiye si uko nahinduye. Mbese yakase yasigayeyo? Njyewe nagiye ariko yakase yasigaye mu gihugu. Si uko afite Frank baracyari kumwe. Ntabwo bivuze ngo niba umugore agiye n'umugabo agomba kumukurikira. Nawe nashaka kuvayo azavayo, wenda ashaka ajya ahandi runaka. Ariko umugabo wanjye aracyari kwa Vig Frank, baracyakorana nyine. Nubwo njye navuyemo ariko we aracyakora. Urumva rero ntabwo ari ibintu bibi cyangwa se bikomeye cyane. Imikoranire yabo niba bagishaka gukorana bazakomezanya, nibagira ukundi kuntu babigenza n'ibyaba. Ariko njye ku giti cyanjye, ni njye wavuye. Umugabo we yasigaye yose.
gusa nyine ni ibintu bisanzwe nyine kuko ubona akazi ukavayo umugore agasigara nyine ariko no mu rugo byarahindutse mu rugo nyine n'icya ni kwa kundi bundi mu rugo rwacu ntabwo bijya bihinduka ntibijya biba byiza ngo tuve ngo bigize hari ukuntu umugore abona agafaranga akavuga ati uwo mugabo ni ukintu wenda kuba warahinduye manager ariko ntago ari ukuvuga ngo kugira ngo njyewe ngo mwinjire bose binjire n'umugabo umugabo ni ikintu gikomeye udakwiye gufata uko wiboneye cyangwa uko ubishakiye njye nta kibazo mfitanye nawe uko ari kose cyangwa n'uko ndi kose nubwo mu rugo bwameze neza ariko ntibivuze ngo najya kwihenura ikintu ndagereje kimwe n'uko dutandukana ku bantu bakoranye akajya ukwe ntajya ukwandi ariko tudasibanyije ntabwo najya ngo se by'umugabo ngo ni igiki ni igiki muya uko ari kose ni uko kandi ntiyahinduka Ciao.